Ibihe byiza nshuti bakunzi ba Intalk Rwanda, nibwo mubara natwe mu biganiro tubakora bya buri munsi biba bigaruka ku nkuru ziba zigiye zitandukanye, ziba ziri kuvugwa cyane muri sosiyete. Uyu mwanya amakuru agezweho ni uko Super Manager yamaze gusaba imbabazi kubw'ikiganiro yakoreye kuri GB Rwanda, agasebya igitangazamakuru cya SKFM n'abanyamakuru bagikoraho. Ni nyuma y'uko Gakumba Patrick cyangwa se Super Manager akoze ikiganiro cyavugishije abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga, ndetse bikaza kurangira ibyo yavuze bigejejwe muri RIB, Super Manager agatumizwa kugira ngo agire icyo abivugaho. Mu kiganiro Super Manager yari yakoze, yari yibasiye abavuga ko ari abanyamakuru ba SKFM barimo Sam Karenzi na Musangamfura Lorenzo Christian, aho Super Manager yavuze ko abantu b'abatinganyi, ubwo aho yavugaga ko ari Lorenzo, bagomba kujya baraswa bakicwa, kandi akavuga ko radiyo ya SKFM iyobowe n'umugabo ufite iminwa yahengamye, ndetse bikaza kurangira umunyamakuru wa SKFM Sam Karenzi atangaje ko agiye kurega Super Manager muri RIB. Nyuma y'uko Super Manager atumijwe muri RIB akavayo, yakoze ikiganiro kuri GB Rwanda asaba imbabazi ku byo yari yavuze. Ni ikiganiro gifite iminota 4 n'amasegonda 23. Iki kiganiro kikaba gitangira Super Manager agira ati: Banyarwanda, Banyarwandakazi, ni Super Manager, umusitari wanyu. Uyu munsi rero nje imbere yanyu nshaka kubabwira ko nciye bugufi mbasaba imbabazi, kuko hari ikiganiro ejo bundi twatambukije na mugenzi wanjye umunyamakuru Big Man kuri GB Rwanda. Abatari bake barababara cyane, babazwa n'amagambo nakoresheje bitewe n'uburakari. Nagira ngo mbabwire ngo mbasabye imbabazi kandi mbabwira ko bitazasubira, kandi ndashimira abo bose bankebuye, haba ku buryo bw'imbuga nkoranyambaga, haba ku buryo bwa private banyandikira cyangwa bampamagara. Ntago rwose biriya bizasubira, kuko akenshi ushobora kurakara, uburakari bukaba bwakuviramo ibindi bitari. Super Manager akomeza avuga ko kubera uburakari yari afite yavuze amagambo mabi, bityo ko rero asaba imbabazi kubwo kubo yaba yarababaje bose, kandi ko bitazongera, atari ko yarezwe n'umubyeyi we. Mugenzi we wamukoresheje ikiganiro nawe yabanje kumushimira, abwira Super Manager ko amushimiye cyane ku bw'intambwe yateye amusaba ko yakora ikiganiro asaba imbabazi. Ubundi mu gusoza GB Rwanda, umuyobozi wa GB Rwanda asoza asaba Super Manager kuvuga icyivugo cye. Ubundi nk'uko twari tubivuze haruguru, ikiganiro Super Manager yakoze byagarukaga yibasira abanyamakuru ba SKFM, nyuma biza kurangira ikiganiro gisibwe ku rukuta rwa YouTube. Nibyo wamenya muri aka kanya. Niba ushaka kumenya amateka ya Super Manager, waraba mu biganiro twakoze buri aha munsi ubundi, ndetse ntiwibagirwe gukora subscribe niba ari ubwa mbere ugeze kuri Intalk Rwanda. Reka ngushimire nawe wabanye nanjye kuva ku munota mbere kugera kwa nyuma. Nimba ari ubwa mbere ugeze kuri Intalk Rwanda, nagusaba ko wakora subscribe, ubundi ukajya natwe mu biganiro tubakorera umunsi ku wundi. Icyo ugomba kumenya kandi ukazirikana ni uko twifuriza kugira ibihe byiza.